Yesu we, Abiju, vayo hano. Abiju, reka nkubwire, iyi televiziyo y'abandumeni. Igifu ari wowe uyimennye n'igihe. Nimurebe iyi televiziyo mumennye. Ndakwiye. We na kiriya gicucu ngo nabije. Ndakwiyamye nawe rero. Akundi wajya umenya uko umuntu uyimenye. Uyimenye n'uva mu ndimwe nawe ntabwo uyimenye. Nawe mamaga. Urajyayo. Umva ibi bintu nkweretse ukazigera ugira umuntu ubibwira. Ndabazi iyo umuntu aberetse ibintu muhita mugenda mukamushira hanze buri wese akabibona. Ntabwo mbikunda nuko ari we mbikoreye. Ariko uzambabarire ntuzagira umuntu wereka ibi bintu, ndabizi ubwo wafashe video. Nukuri uzambabarire ibintu ntuzagira umuntu ubyereka pe, nuko ari we mbikoreye, ariko ubundi ntabwo nkunda gukora ibintu nk'ibi ngibi. Yesu we, Abiju, vayo hano. Abijuru, Abiju, mereza iyo kamera. Nyine mereza iyo kamera. Nese uri bintu bakwiye kuzinyumviriza. Nese uri kugenda wereka abantu ubusa bwawe. Mereza namaze n'ubwanjye nshimye kuzi ko ari ubusa bwanjye atari ubwawe rero bwawe se warabura. Nese ubundi ubuzara mu cyumba n'icyawe. Umva nkubwire. Rekura kano, rekura. Umva nkubwire. Mereza ibyo bintu. Ntabyo nguhereje none wogira icyo ukora. Kano rukunda kwiyenza umuntu. Mereza iyo video ufashe. Nyine mva. Nyine mereza iyo video. Nyine niba ukunda amahoro. Video se reka nta nisoni. Mereza. Wese ugenda ubwira nureba wari uri kuzereka ziguze. Njye ntabwo ndi kuburana nawe. Mereza iyo kamera. Ngo none wongere none. Mereza iyo kamera nayo guhaye none. Urumva Abiju ntabwo ujya wumvaho. Ntabwo ujya wumva. Kandi uranshaka ka munani wa mukobwa. Wonde kuye. Niba ndi mu cyumba cyanjye mba ndi mu cyumba cyanjye. Ntabwo ngomba kuza ngo ugiye gufata ibintu. Uri mu cyumba cya Derek ntabwo uri mu cyumba cyawe. Mereza nyine. Vaho nyine ndabimwereka kugira none. Urabimwereka se ndakubwiye ngo ubimwereke. None ahubwo niba ukunda n'ubuzima bwawe wimereza hano nawe. Share kura mwana. Aseme urashaka se ko ndwana nawe? Twarwanye se niba ufite imbaraga. Mereza. Shana ukajya imikino ku muntu. Mereza nyine. Ndekura nyine. Ase wamereje ibyo umereza. Nguhereze iki? Ngende gutongana nawe. None nguhereze. Bureka nyine nguhereze. Ukanguhereza nyine. Nyine rakanguhereza nyine. Ukanguhereza. So wamvuye uri gukuramo kadi se kugira ngo umereze. Ndekura ndekura. Zana hano akira none ugakira. Mereza iyo kadi. Ntayo nguhaye. Mereza iyo kadi. Ntayo nguhaye none. Mereza. Kandi none uranashaka ona. Wamereje iyo kadi. None ndanaguhoragura n'usara. Indezi. Ngeze nambaraga ngira. Nese niba uzigira urazindusha mvaho nyine. Ase wazanye ibyo uzana. Ngenda komeza mburane nawe. Wandekuye. Wandekuye. Biriya uri gufata uri gushaka ubumarisha. Nyine uri gushaka ubumarisha. Ndabyereka Derek mwereka. Urabimwereka se kugira ngo ugende wereka abantu ubusa bwawe. Wambare ukamereza iyo kadi ko. Ntayo nguhaye wowe uratinya gukazana akamenyero mwenzi ugeze. Namaze ariko namenyereye nde namenyereye. Wamenyereye umugabo wawe. Namumenyereye ngende kumubona ukagenda ukereka abantu ngo dongo ntuzabivuga ubukeka yuko shandekura. Nanjye mba ndi ahubwo ni wowe usigaye umenyera. Ni wowe usigaye umenyera. Wo nese mba ndi kukumenyera mu buryo. Nese ubundi reka manze ngubaze ni ngombwa ngo winjire hariya wagiye uguma mu cyumba cyawe ukaguma muri salo hari wajya kugira ngo bigende nahinjira. Nyine wajya kugira ngo bigende bite. Nese ubundi we kubera icyo bagiye kwerekaniramo ubusa hari. Ariko kwerekana ubusa niba ubushaka ubusabo nyene rekana abo bantu buri kwereka ibyo binagazi byawe ugenda hirya ujya ibyo bikadi ariko utamereza niba udashaka konca bino bipanaro byawe. Cha ucuki wandekuye. Nakubwiye ati mereza. Kandi ukajya umenyera kuravuta no kunkoraho. Nana kudiha njyewe ndakongera kunkoraho. Mereza hano ibyo umereza. Cyamamagare Derek muhamagare. Kandi ubwo ngo ndamutinya. Wisekera nawe ndi guseka nawe. Mereza iyo kadi usubire mu byo. Ngiye kubona ndi gusekana nawe. Iyo wifashe ukagenda mu ese nifashe ubundi ubwuje mu cyumba ndimo ndambara wavuga ko wari uri kujyayo. Uri kwambara se ubundi umbambara harangaye. Ubundi reka nkubaze. Iyo ugiye ukagenda ukajya kwerekana ese ibyo birakureba. Nakubwiye ngo ngubu winjiye muri kiriya cyumba ndi nko kwambara wavuga ko wari uri kujyayo. Harani mu cyumba cyanjye uri kumva nta burenganzira ufite bwo kwinjira mu kumba. Nese ubundi reka nkubaze. Icyo nakoreramo cyose ariko wakinze. Ako ibikinerekana. Nakubwiye ngo icyo nakoreramo hari cyose ntabwo ari ngombwa ngo uze winjire mu cyumba cyanjye n'amakamera. Uri kumva rero mereza. Mereza havuta nayikora. Mereza havuta nayikoraho ariko. Wamereje ibyo umereza ukagabanya amagambo. Reka nkwereke sibyo. Ndekura nyine. Ndekura iyo kadi. Wambare ukamereza ibyo umereza kuko nashaka gukomeza gutongana nawe. Ariko se urarinda utongana nanjye. Basi none reka tureke gushwana sibyo ngenda guhereza n'amafaranga ari kumereza iyo kadi hano. Njyewe dusibe y'ibyo bintu basi bigume hagati yanjye nawe. Urumva ntabangurishije mukuru wanjye. Nese uramugurisha gute ariko se namukoreye nta kintu kibi nigeze mukorera. Ntabwo nigeze mvugana nawe ngo mutuke. Wamereje iyo kadi tugasiba kujya kwerekana ubusa ku muhanda wa Ibyo ntabwo ari ngombwa kubongera kubinsubirishamo cyangwa kunyumvisha ko nabikoze. Urumva kuko nabikoze mbishaka, ikindi kandi nabikoze. Urashaka gutanga angahe? Iki? Urashaka gutanga angahe? Mereza yo ndi buguhe yose, banza umereze hano nyifate mu ntoki. Nkiguhereze uyifate mu ntoki nuko none uhita unjwigiriza. Nkujwigiriza se nkubaza icyo ubigiye twahagarara hano nagomba nagukubise. Wanshobora se? Wanshobora ari cyo kibazo? Wose wandenza amafaranga gawe. Mbanza uyimereze. Ntanjye nayo nguhaye noneho gawe ujya. Wambabariye ko waretse tugasiba ibyo bintu nkaguhereza amafaranga ko nari buyakwiye. Ariko ubisibira iki ko biri hano ngo yamereze noneho nzabisiba. Ne indesi uri kujya ngo nkomeze ngiye nguhereze amafaranga ufite iyo kadi iriho ayo mavideo. Banza uya ubundi so amayahe ko ndi kumva uri kuvuga ngo. Nakubwiye ngo banza uyishyire hano uri kumva ngenda byisibira hanyuma amafaranga ndaza kuyaguha. Ariko ibintu byo gukomeza unesha umutwe kuri kuyifatana ubusa. Ifate neza nyine. Nta kibazo ibyo nsaba byose ndabikora ariko yimereza. Ariko se kuri gushaka kuyifata cyane ngo nta mafaranga uri umutwe ariko akira yitwa ngo ugiye ufatanye ugiye asemani waze kunyinisha. Urabona ubwenge ese ubu ngubu baje agasanga turi ubwenge urabona ukayimereza urw'ubusa. Ntabwo ndi kukubeshya ariko nukuri ko Imana ndabikora mbabara ndakwinginze basi. Banzu yame. Ase ntabwo ngiye naguhereza amafaranga ukifite. Hanyuma se ngiye amafaranga uyafashe. Nge usituri kumwaza se wavuze ko wambasha urankubita ninayo. Oya nabyo kurwana. Ngiye mbabara ntabwo nshaka kurwana nawe. Basi noneho dushyire mu urashaka ko mpamagara Derek none. Nese urampamagara umubwire icyo ubundi ibyo ni ngombwa ujye kubimubwira. Hereza hano amafaranga. Ni ngombwa ujye kubimubwira. Hereza amafaranga. Noneho kugira unabyemere noneho. Oya wimubwira ngo kugira mbyemere ngiye nakubwiye ngo ndakwishyura mereza iyo kadi. Ndanakumanyura nureba. Idese umanyura. Ubwo bugoryi bwo kugira. Ariko waribonye wowe uramanyura. Ndanagushakira n'abapasiteri bagusengera kuko ibyo basengere cyara abadayimoni ndwaye. Barana abadayimoni. Warajya ku ase wamereje iyo kadi. Kandi ubwo urashaka mereza nyine iyo kadi tureke gutongana tureke no kuburana. Nakubwiye ngo ndakwishyura urayinyima. Nakubwiye ngo uyime ku neza urabyanga. Ubwo rero hari ikindi kintu ushaka. Mereza nyine mereza ariko urashaka no kunyica none urashaka no kunyica icyo ni ikindi cyaha ndetse mereza hano. Kandi umenye ko hano hatari kamera. Ese ibyaha hari icyaha nigeze nkukorera. Urashaka kunyica nese ubu iyo ufashe umuntu gutyo uba ushaka kumukorera iki? Ubwo nyine ngo mereza iyo kadi nta ibi biba bivuze ko ushaka kunkubita hasi ukanigisha umusego mva mereza hano. Kandi urumvaho. Ese waretse ko kandi ngenda kwica noneho uragira iki? Ndakwica. Ufite n'ibibazo ahubwo. Wifata akaboko. Kandi wandiko. Urashaka kunyiyenza. Mereza iyo kadi reka kufata. Ndakubwiye ngo nongere kunkuraho ugiye mereza iyo kadi. Mereza nyine mereza ubundi suzi ko ndikuburana nawe. Mereza hano ndayaguhereza. Ntayo nguhaye noneho. Nta n'amafaranga yawe. Urayimereza ku nta ibanze kuyima ku neza. Noneho go nkubita noneho urebe ko nyiguha ibyo wankorera. Wamereje ibyo umereza nanjye ndagukubita noneho gusha nuko niko kubaha ubundi nakakubita. Nese wamereje ubundi ngenda rwana nawe kugeza ryari? Wamereje ibyo umereza. Nese ubundi ndaguhereza gute wamfashe? Nagufashe isuku gukora mufuko ukamereza iyo kadi ni ibintu birenze. Mereza shamba komeza kunyinisha. Ubu rero uri kwitinzwa kugira ngo bene wanyu baze basange ndi gusa. Baze nyine. Nese nyine uravuga icyo urasobanura icyo turi gupfa. Nese ko nkwishyura. Uranyishyura se wabanje ukanyishyura. Wambabari ukamereza mani 82. Wamereje iyo kadi. Ndabyanze. Wamereje iyo kadi. Ndabyanze. Urumva jya utibeshya ukanankura nkakwereka njye nakwa. Ariko ubundi munyereka iki wowe? Ubundi se reka nkubaze. Mereza hano ase wamereje ibyo umereza. Ndarebana amasaha ageze uri kubona atenda ahageze ibyo birandeba aze nawe amenye ibifoto byawe akaza agasanga byarangiye. Ubundi se ko uraba yasibye kuri kadi uraba yasibye mu bwonko bwanjye uri kumva umereza ibyo bintu tubisibe nkwereza amafaranga aza asanga byarangiye kandi ntagire n'ikintu na kimwe ari bumenye. Basi babaranda ntihagire ikintu na kimwe ari bumenye. Ntihagire ikintu nyine ari bumenye. Umva ibintu noneho nshaka kujya noneho sabimenye. Urumva uragenda unzanire vewuti nziza nziza. Nese tuvuga ko uri kwerekanira ibintu ubusa. Uri kubyerekanira ubusa se? Rero ndekura rero. Wambabariye. Nese uri kubyerekanira ubusa. Abijimani waretse gukomeza kunesha. Oya mbabarira. Ase wamereje ibyo umereza. Ndekura wimfata. Mereza ibyo umereza. Ese wagira nzabibwa Derek ko yagiye usigara unyiyenza. Mwiyenza wose namusanze mu cyumba ngene nawe ukoze. Nk'ubu se nagukozeho. Nagukozeho njyewe. Nk'ubu nagukozeho. Wamaye mani wambabariye ko. Nese ubu abantu turengana nkawe nagukozeho. Kari we wikozeho. Ubwumvikane wabyanze. Ntabwo ari we wikozeho. Agiye kuzaho none imbaraga. Wowe none ngo ibeshye none niba uri umugabo. Candekura. Ndekura. Akora ububona wandusha imbaraga njyewe nagufasha. Ndekura. Ndekura. Kandi uruwora sha none uri no kuvuga ngo nkurekure nkaho ari wowe utamfasha. Urebe ukuntu uri kuncika butura. Mereza hano cyangwa ngiye ngudiye. Ntayo nguhaye. Mereza. Kandi uri kunyiye. Mereza nyine. Uri kunyiye. Mereza. Ndakora vuba. Niba ushaka ko nkumena uwo mutwe urakomeza umenyere. Nyine ndakwinginze mereza. Ntabyo nguhaye none. Ese wagiye ureka kuburana. Ntayo nguhaye nyine. Nese ngiye ngomba kubi nyine. TV y'abandi noneho baratwica. Ntabwo ari byo. Reba ibintu byose uba uteye. Rebera nk'ibintu uba ukoze. Ndakwiyamye hejuru y'amakosa yawe. Hejuru y'amakosa yanjye se nakoze iki byose ntabwo ari wowe wabiteye. Ugize kwerekana ubusa none umenye na televiziyo y'abandi. Umva aho winyishingikirizaho. Uri kumubona ukuntu reba nyine. Ubu mukanya uraza kuba uvuga ati nabijuru kandi ari wowe wabikoze. Ntabwo ari wowe wakubise muri rukoto ngo ugushaka kunkubita. Byose ntabwo ari wowe, byose ntabwo ari wowe. Njyewe nabikoze gute? Njyewe nta kintu nakoze. Naje nifatira kamera ndagukamera uri kwerekana ubusa. None uri gushaka kubinzira. Nese basi none reba nyine tuzabana bigendeyemo. Tubigenze ute se nyine twabigenze ute? Zana amafaranga wari uri kwerekana. Tugende dukoreshe ikirahure cy'abandi cyatugura televiziyo nshyashya Derek ataraza. Ako nyumvira nk'ibintu buri kuvuga. Dore asigaje n'iminota mike akava. None umva ibintu uri kuvuga amafaranga asaravaye yo kujya kuyigura. None nijya uyimenye ko ari wowe. Ubu dore ka bijuru nago umbabarire kanifatire. Kandi iyo uba wamereje hakiri kare ntabwo ibi byose biba bigoye. Reka nkubwiye. Nyihera amafaranga y'itike ndakwiyemye kandi nitahire n'ubundi cyakira bakigaruka kigabanya. Utahise ngiye tsigara no nyenyine baze babimbaze. None kari wowe bikoze byose urajyangenze noneho bananyikubitire na natahe banandiye n'igiti. Nese ndabigenza nyine ndabigenza ute nkora iki? Nyine uragura televiziyo cyashya cyangwa se umereze itike nitahire noneho usigarane. Nta mafaranga mfite yo kugura televiziyo nyine mbarumwe noneho baratwa. None turakora iki? None reka nkwereke urumva reka nkwereke ukuntu tugiye kubigenda. Shamba barira ariko ibyo bintu uri kuvuga ngo reka unyereke biratuma televiziyo y'abandi yongera ibe nzima. Ese niba ndi kukubwira ngo nkugire inama nyine iratuma tubeshya bigakunda warangiza ukayanga. Reba uraba uri kubeshya ndari uraba uri kubeshya ndari ko wagira ngo ntabwo uva indi imwe na Derek. Uraza umubeshye ngo televiziyo se yamenetse uri gukora. Umva ukuntu nyine tugiye kubigenza. Wowe reka nkwereke urumva tugiye gufata televiziyo nyine tuyihanure urumva. Shamba reka kumbwira abije reka kumbwira ibyo bigambo. Umva ubwira inama wakino tujye kuyifata ibintu bitarimo ko televiziyo y'abandi bazima mbabarira ureke kumbwira ayo magambo. Tujye kuyifata tuyishyire hano noneho nyine tuyubike tuvuga ati yomotse ku gikuta yikubita hasi nyine tudahari twese twatwigira hara ruguru. Ase iyo uri kuvuga ngo ibintu wajyana umwana utazi ubwenge utazi no gutekereza. Rero niba wazi igitekerezo nguhaye shaka ukuntu ubona televiziyo y'abana. Ntabwo nabibona nta n'amafaranga mfite ngo ngiye kugura indi. Nese uri kugira ngo tuvuge ko wari uri kwerekanira ubusubuntu. Itonde Derek aze nyamaze. Ikimbabaje nuko ngiye kubigenderamo kandi ari wowe bikoze. Ndebera nka televiziyo y'abandi ukuntu buyijana. Byose atari wowe ko nari nibereye mu cyumba se ubundi wasyaga waruri icyo uza kundeba. Ntabwo ari wowe utumye televiziyo y'abandi imeneka. Ninjye ubiteye kandi ari wowe iyo ndeka nyine ukaza kwakira urwaje. Iyo ndeka ndabigenza ute ko? Tonde uzurebye bagiye kugukorera. Nese ndakora iki? Ugize gukora amakosa nga ukoza amakosa nga mw'uyu mugoroba. Ntabwo yazimika se basi ngo tubyihorere tuyizimye twe. Oya mbabarira reka nje nishakira ukuntu nyine ntago Mwana yanjye abije noneho baratwica kandi byose ari wowe. Si ubugoryi bwawe se nyine ujya ubugoryi bwanjye biki ko ntanabigushyiraho byose ari wowe ni wowe wirirwa wicaye hano muri iyi salo. Ninjye se wirirwa uraje umbeshyera rero. Hanyuma iki se urumva utanzanaho ibintu byo kumbeshyera. Umva nkubwire iyo nguma ari mu cyumba nkaguma mu byo ndi mutarinze washya warura ibiki nkaho wari wakuncungishije. Ni wowe wirirwa wicaye muri iyi salo ureba iyi televiziyo ureba amafilime hatagira umuntu uvuga ngo ni njye wayimenye. Uramwumva hehe ufashe televiziyo maze kuyimena urashaka kumbeshyera ngo nuko ari njye wirirwa nicaye hano. Byose ni we wabiteye. Uri kumva ingaruka zabyo none wowe urazibona. Uri kumva Derek nawe arabizi ubwanjye sinyafata telekomande ngo ncane televiziyo ngiye nicara hano ngo ndi kureba. Mba mfite telefone yanjye ariyo ndimo. Ndamubwira ko nanjye narindi mu cyumba niryamiye nkasanga wayimenye ukaza kumuruza ngo ninze ndebe. Sawa nanjye reka nze nkwereka none icyo ngiye. Nta kazi kawe sha umva nta kazi kawe ibyo ntabwo ndeba. Nanjye dore ngiyi kadi ndi bwagende mubwira ati Oruga namubonye ari kwerekana ubusa. Ibyo se ibyo ndangije turirukanka ndamusobanura uko byagenze karaba ari no kureba se n'ibizibi. Naribi umva ibyo ngibyo naribi ndahangana nabyo televiziyo y'abandi iri kubazwa. Ikubazwe naribi ntabwo nabura n'ibyo mubeshya arabizi n'abashuti banjye bose babanze tuvugana na mugayo ni akazi kawe. Ndakuniga nkwirege none. Indetse uniga. Wowe ntacyo wenda nshobora kuvuga ati ndakubwiza nanjye noneho umva ukuntu ndi bwabigenze. Naribi noneho nanjye nshobora kukuniga narangiza nkavuga ati wanyereye ahubwo we kugira ngo ngusabire imbabazi bataza kugukubita mereziyo kandi uri kumva ngeze kumugusabira imbabazi. Uze kumusaba imbabazi kuri televiziyo yiwe wamenye. Nukuze kunze ariko kuki ukunda kuzana ibintu by'ubwenge bwinshi cyane. Ubwenge se bwenge nkuzanyeho n'ubuhe. Nguhereze kandi. Ngareba ninjira mu nzu nyina agasanga televiziyo wayigize. Noneho numubwira kandi nahita nitanguranwa mubwire ko ari we wayimenye. Ubimenye ndabishoboye ibyo byo kubigushiraho. Nanjye ko nshoboye gusobanurira ubwo uragira ngo uhereze kandi nimara kuyiguhereza noneho niyumva ngo ninjye wamenye televiziyo noneho aze kunkubita bya bimenyetso noneho nari mfite ibimenyetso se bisobanura kambabarira. Igeze kuvuga ngo urumva je wowe ukomeza kunyiyenza urashaka kumbeshya basi niba ari kandi ngiye nkwiyenzaho mu biki niba utamereza iyo kadi ngo tubyumvikaneho aze ngufashe kugusabira imbabazi uri kumva nuriya muntu namugakamereza amafaranga ejo nkazagenda nkagura iyindi ntibagukubite ubwo niba utabishoboye ubwo nyine ni akazi kawe. Ngo reka nkwereke ukuntu tugiye kubigenza ibyo bagukorera nawe urabizi. Reka nkwereke ukuntu tugiye kubigenza ima ya mafaranga avugaga noneho ngiye nitahire noneho nguhereze kadi nyine ubwo ngubwo urasigara n'ubundi ubivuga nyine ko ngiye wayimenye ariko ngiye nagiye ntaribi mereza iyo kadi amafaranga ndayaguha. Amafaranga banzu yamereza ntago ariko banza kuguheza ariko nanjye uragira ngo uhereze kadi ase urubona ngiye ndinjije ngiye amafaranga ndayaguha si ukwitahira ndayaguhereza ndanaguherekeza ujye gutega kandi urabizi sinakubeshya amafaranga agera iwanyu ntago ari menshi. Derega se ahayobewe mu rugo arahayobewera nyine oya ngiye kandi arasanga hano ngiye nyine nawe uragira rero uhite wigendera ngenda se ngenda mva mu rugo rwanjye njya he mu rugo rwa televiziyo yamenetse se ahubwo yishyire hano ngenda guhereza amafaranga ndanakongereraho nandi nayo nguhaye noneho ujya kundega bireke nese ngiye kuza nkavuga yuko ari we wayimenye ntacyo bivuga ariko nanjye ndavuga ko ari we wayimenye ibyo bintu uri kuzana byo kumbeshyera sinzi ahantu uri kubikura. Ngiye njya ndeba TV muri iyi saro utayireba ntabwo wowe ujya ureba televiziyo umva nyine nkubwire nubwo utajya uyireba cyane ariko urayireba nyine wowe mereza iyo kadi ngenda kwereka ukuntu mbigenza nta kibazo nta kintu na kimwe ari bugutwara nawe banzaga aho ugenda uzane televiziyo nshyashya ngo uhereze kadi none ndetse ndagenda utayimereje ubwo se ngiye agahita yinjira agahita yinjira se nkamuga ko nyine naribi wowe zana iyo kadi turamagara umuntu ayizane ndabyanze. None uragira ngo dukore iki televiziyo banzu yizane mubwira uwo muntu uri bwayizane nyine uri kugira ngo dukore iki mbwira ikintu ushaka gikorwa umva ikintu ushaka ko gikorwa vuga vuba vuba kandi umenye ko televiziyo y'abandi yamenetse. Ako nkamwe muzajya mukina imikino kugeza ryari? Sabijuru se wamenye urga none murongera kunzana iyi mikino izina ry'Imana umwe ndamukubitira muri runo rugo. Ubundi mwagiye mugira ubwenge. Ese ubundi ko umuntu aba ari kuvuga ibintu byose ukabimushyiraho bijuru kandi wowe ntajya nzana ahubwo abugoryi ku mambuza. We na bijuru ninde mukuru? Nese ko ari kuyireba. We na bijuru ninde mukuru? Nese ngiye njya nyireba kandi nyinshi. Ngene nibereye mu cyumba. Oya uretse. Iyi ntabwo ari imashini mwamenye we na kiriya gicucu. Ntabwo ari wowe. Nese ko nayo nibereye mu cyumba ngiye nkasanga imenye ubundi ni. Ntabwo iyi ngiyi ari imashini mwamenye. Iyi ntabwo ari televiziyo. Hano urava vuba ujye kunzana. None se ubundi ngiye ibintu byose ko mubikiraho ni ngewe ntabwo ari ngewe nabijuru wayimenye. Urugamba urashaka ko hano hari inama. Nese njye nyireba ari mashini nawe njya nyikora TV nawe njya nyikora none ibintu byose. Ninde umenye ino televiziyo? Ntabwo ari abijuru se nabijuru. Ninde umenye? Nabijuru ariko. Gatatu kangahe utaravana hano. Hambura hano ujyane ku isoko. Hambura hano uzane televiziyo nziza. Mana nta mikino ndimo. Uyu munsi nta mikino ndimo kandi serious. Nta mafaranga nifitiye ngewe. Nuko hari watse kumbangamira mu bwonko bwanjye. Nta mafaranga mfite neza. Urga mwamba bariye tukabana neza mu mako. Nese nta mwana w'iwanyu wabimenye ubundi uri muri abimbaza ni. Ako ninjye uri kwigira gutyo. Nese ni ngewe wayimenye. Ninjye uri kwigira oru. Uri kwimana icyo umuntu azagukubita ubyite. Nta bijuru wabimenye wamuhamagaye ukabimubaza arakubonye arirukanka none ni ngewe uri muraza. Urimo ubishiraho. Ubundi wakumva nkubaza ikibazo ukambwira bije ubundi bufite ubwenge. Na niberereka nyine ngusobanurire ukuntu byagenze. Reka nyine ngusobanurire ukuntu byagenze. Ibiki se unsobanurire wowe? Umuntu nkawe mukuru ukindagurana n'umwana kuva mu gitondo kugeza nimugoroba. Ntabwo nakindaguranye nawe, naye nibereye mu cyumba niryamiye, hanyuma araza arambwira ngo ninze ndebe ibibaye muri so. Ninze nde cyangwa uzi ko mba ntamenye ibyabaye. Ibiki se byabaye? Nari nibereye mu cyumba arambwira ngo ninze ndebe ibyabaye, kandi urusigaye warigize indyarya. Nese nakoze. Nyine nakoze icyo ubundi wowe ko uri kuzunuka. Hanyuma se ibyo kugufata ama video uri kwinyorogotora muri icyo kidudu cyane nibi ngibi bihurira. Bihurira. Uruga bihurira. Vuga bihurira. Ibyo se ko ari byo yakubeshye. Manura hano. Nta mafaranga. Manura hano. Nese ningewe. Manura hano. Uyu munsi biraba bibi. Hano yavavu. Kandi bisere nta mikino umuntu aba afite. Reka mbikubwire. Ubwo nta mikino mfitanye nawe. Iyi televiziyo murayikoresha. Murankoreshereza televiziyo. Nese ubundi ni ngombwa ngo ugire umuntu. Haguruka. Haguruka. Murankoreshereza televiziyo. Iyi si imashini y'ibihumbi 400 byanjye 400. Ibi si 400 byanjye. Ibi si ibindi 300 byanjye. Ni ngewe wabikora. Aya mafaranga nangahe mwangije muri uku kwezi? Aya mafaranga nangahe? Aya nangahe? Ntabwo ari ngewe. Aya nangahe? Ndetse nawe. Ibi si 300. Ibi si 400. Wagera kuko bibaza bijuru ni ngewe ko umuntu ari 700 mukorera ngahe ku kwezi we na bijuru? Nayo. Mukorera ngahe? Nayo. Mukorera ngahe? Nayo. Uruga mukorera ngahe ku buryo mumena ibintu bibiri mu kwezi kumwe? Ndi kugusobanurira ngo nta bijuru wabikoze. Ubwa mbere duserera wambwiye ko ari nde wayimennye. Nese ni ngewe. Iya kabiri ninde wayimennye? Abijuru ntabwo yakubwiye ngo yari ari kuyana. Ariko ninde uri gukina nawe mwana? Ingamba marira ntabwo. Ninde uri gukina? Ninde? Ninde? Ndekura nta mikino mfitanye nawe. Ndekura mushaka ubabare. Ninde uri gukina nawe? Ndekura ariko. Wiza kumfata mwana. Wiza kumfata. Wiza kumfata. Kandi urabizira bino bintu. Dore nuko nguko umuntu akubita. Cyagera ngo vimbere se nyine ntaraguhonda. Uruga uzi n'ikindi kandi seriye. Reka nge nawe twitekerezeho. Kuko bino biboro birakabije pe. Reka twitekereze. Ubundi se rwarwana rwanyu wazagushobora kugira ngo nese ubundi azajya amena ibintu byose ubinkireho yazatashye iwabo, hanyuma ukabimbaza nk'aho ngewe uri muri iyi nzu yonyine ukareka kubinkiraho n'ibyo yakoze. Undi reka njye mwibariza. Uratekereza? Nese ubundi biba bimeze bituko. Ibiki se ubundi biba bimeze uku nguku ni ngewe ko numva ibintu byose uba wayinkizeho. Isahani zameneka ni ngewe, ifoke nigwa ni ngewe ubikoze cyangwa n'abijuru byose uba uri kubikora. Urishoka ari wowe wayimennye? Nese ntabwo ari wowe wayimennye, ahubwo ari ngewe wagiye kumushaka. Ahubwo wajya uvuga ko ari ubwenge no kubeshya ugira mu mutwe wawe. Kubeshya se nge nakubeshya, genda umuzane hano tumve yuko atari wowe wabikoze. Iyi televiziyo mbabarira wowe uyihanure hano uyijyane. Amafaranga mfite yo kubikora. Urayimanura kandi na nabi. Ko nukuri ngo waye kuri wimanure. Urabikora se? Ngano no hamagara iwanyu none. Ndabahamagara se mba. Hamagara iwanyu. Ndababwira iki se nanjye? Hamagara iwanyu. Babwire ko ugiye kubanza ukaba wicayeyo. Kandi biri serious. Nge ntabwo nzajya murariga na ndi hano se ubu ndi mu biki ko ndi mu gihombo cya buri munsi. Ngenda gura televiziyo nta n'ukwezi kurashira murayimena. Imashini nkoresha akazi kanjye murayimena. Nese ubu umuntu azahura muri urwo kugeza ryari? Kubera amakimbirane yawe na bijuru. Nese ubundi wazamwaje niba wumva ibintu byose ari ngewe. Ako mvugana nawe ngo wivugishwa mu mazuru gutyo. Unera umugongo nkandi ubundi wowe. Hamagara iwanyu. No, mama, Ariko Biri serious kandi ntabwo turi gukina. Hamagara iwanyu. Ese ndahamagara mbabwire ngo iki wowe ko numva umbwira ngo mbamagara. Ukeneye kwitekerezaho Olga kandi seriye noneho. Ese nditekerezaho ibiki ko ibi byose atari njye wabikoze. Umuntu azajya akubwira ko atari we wabikoze wange kumwumva. Hako ibaze niba bakora ku kantu wisigisha ku munwa ugasakuza. Njyewe mu gihe mumenye boro yanjye kuki muba mudashaka kubivuga. Nese ni njyewe ko ndi kugusobanurira ko atari njyewe ukava kubyumva. Banke yanyu izikoresha ibyo mwirirwa mu Rwanda nabyo. Banke yacu se ntabwo ari njye wabimenye. Hey, ako. Reka tugane mbabarira uhamagare mu rugo. Nese ndenda bahamagara mu rugo mbabwira iki ntabwo mpamagara. Umuntu aba yagusobanuriye ko atari we wabimenye warangiza ukaza uvuga ngo ni we wabimenye. Njye mvira ku myenda. Nze nkuzanire ibi byenda byawe. Nese ubundi ni njye wabijuru niwe wabimenye nabigusobanuriye wanze kubyumva. Ibyo urabivuga uriye cyondo iki. Nese ubu ngenda iwacu mbabwire ngo iki nese atari nanjye wabimenye mvira. Kino kigo hari reba ibyanjye byose birimo bivanemo. Gira vuba vuba nta mikino mfitanye nawe. Mva ubundi se ni njye nyandira kumwe. Olga nta mikino mfitanye nawe. Nese ubundi ni njye ndekera imyenda. Ndekera imyenda. Ngeze ndagenda mu rugo mbabwire ngo ako nk'ubu nkawe wambabariye mwana. Wambabariye. Mvira mu ndetse ndagenda mu rugo mbabwiye ngo namenye televiziyo ngarutse mu rugo wagira bagushira ibintu mu gaciro. Olga nta mikino dufitanye rega. Akira hamagara iwanyu. Akira telefone. Ese umwari we wabahamagara nyine wabahamagara ukababwira ngo babwire ko uje kwitekerezaho. Ase nitekerezaho ntabwo ntekereza. Nabo bahamagara ubabwire ndabire kakwiye. Igirayo. Ako mwana wajuruka kunzengereza ubundi se ngenda bahamagara ubu we wahamagara iwanyu ukababwira ngo wamenye televiziyo none barakwirukanye mwagiye mushira ibintu ndekura ndembwira mu myenda ndekera imyenda. Kandi agakanda kanika. Mwana ndakuniga. Ndakuniga. Olga. Ndekura ntabwo mbyemera Ntabwo ngenda. Mvira mu myenda. Olga, sohoka hano. Ntabwo nsohoka. Mwari bugiye kundega tuburane. Urasohoka ntusohoka. Urasohoka ntusohoka. Urasohoka ntusohoka. Urasohoka. Urasohoka. Ushaka unkubite. Urasohoka. Ndekura. Urasohoka. Ntabwo nsohoka. Urasohoka. Sohoka. Nimba ushaka ko turwana noneho turwana. Sohoka hano. Sohoka hano. Ntabwo ngenda. Urimo urandeba icyo umuntu azagusobanurira ko ari ab'iwanyu bamenye. Ubundi se uba warabazanye hano harabagutumye. Hari icyo bankorera. Olga mbabarira. Kandi mwana ntabwo uba wumva. Ntabwo uba wumva. Ntabwo uba wumva. Ntabwo uba wumva. Ndakura ubundi se urimo urampora iki gihe wareba umubita mvaho. Mvira mu myenda ubundi urankorera mu myenda aribyo wabikubwiye. Ndakura. Urashaka kuzarwana nanjye. Ahubwo urashaka kurwana. Urashaka kuzarwana nanjye. Yego. Urashaka kuzarwana nanjye. Ubundi wandetse. Nyinshi inzu ninde wayibwiye ngo ijye yigira nawe. Ndakura. Umuntu azakubabaje, ukuntu umuntu azakomera. Ndakuru.